Ndabasuhuje abagomeza kudukurikira mwese. Nizere ko mwakoze subscribe kandi mwakanze like mugakora na share ku biganiro byacu twabanje kubagezaho. Uyu munsi hari ikintu kimaze iminsi kigaragara cyane cyane mu rubyiruko ariko no mu bakuru ntago bivuze ko kidahari, nicyo nifuzaga ko tuganiraho. Muri iyi minsi itambutse mwumvisha inkuru zitandukanye. Inkuru zitandukanye zagiye zivuga ku basore no ku bakobwa bagiye biyambura ubuzima, ndetse hari n'abantu bakuze ndetse cyane bagiye babikora, n'abandi bagiye bashaka kwambura abandi ubuzima bakabikora biyahura. Ikintu nshaka kubabwira rero nuko ikintu gituma umuntu yiyahura, icya mbere ari uko abatifitiye icyizere cy'ejo hazaza. Iyo wumva icyizere cyo kubaho ejo hazaza ntacyo ufite, ukaba utifitiye icyizere cy'uko hari ahantu wakigeza, ukaba ubuzima bwawe ubushingikirije ku wundi muntu, ni ikintu gishobora gutuma wiyambura ubuzima, kuko wowe ubwawe ntabwo wizeye ko ejo ushobora kubaho ubuzima bwawe butari mu ndi muntu. Nagira ngo nkubwire ko ikintu cya mbere mbere y'uko ukundwa, dore ko abenshi biyahuye bashingiye ko abo bakundanaga nabo babaretse, ikintu cya mbere ni uko ugomba kwikunda ukigirira urukundo, kuko numara kwikunda uzamenya agaciro kawe ufite, uzumva ko niba uwo mukundanye akuretse hari abandi bantu bagukeneye, ndetse nawe ubwawe ukeneye kubaho wishimye kandi ukabaho mu buzima ukabaho umeze neza. Niba wakundanaga n'umuntu akakureka ntago byaba impamvu yo kugira ngo wiyahure. Hari n'abandi biyahura kubera ibihombo bagize. Nagira ngo nkumenyeshe ko uyu munsi ushobora guhomba ariko ejo ukunguka, nta mpamvu n'imwe ufite yo kwiyambura ubuzima. Tugivuga rero ku bintu by'inkundo, nibyo bisaza abantu benshi, nibyo bibababaza cyane ngo umuntu mwakundanaga ngo muratandukana ngo yakuretse se, ugatangira kuvuga ngo uriyahura ngo uriyahura. Ese wa musore we niba wakundanaga n'umukobwa wowe ukafasha umwanzuro wo kwiyahura, uwo mukobwa niwe wenyine uri kuri iyi si? Cyangwa wenda waba ufite ikibazo cy'uko hari abandi benshi bagukunze wowe ukabanga, uwo wahisemo gukunda akaba gutengushye, ukaba wiyahuye kubera ikimwaro n'isoni? Izo soni wagakwiye kuziterwa no kwiyambura ubuzima, ukaziterwa no kumenya ko iyo wiyahuye udashobora no kubona ijuru, ikindi ugapfa wibabaje kandi nta mpamvu yo kugira ngo wibabaze, sibyo? Kubaho, iyo utamenye ko kubaho kwawe bifite agaciro no ku bandi bantu utazi, nibwo utangira kwiyambura bwa buzima. Ese niba udafite n'ababyeyi, ntufite abavandimwe? Ese niba udafite abavandimwe, ntufite izindi nshuti zigukikije zitari byo kuvuga ngo ni umuhungu wa kwanza cyangwa ni umukobwa? Uriya musore wiyambuye ubuzima ngo umukobwa yamwanze wo mu karere ka Rubavu hamaje kwiyahura abahungu babiri bo mu karere kamwe, ndetse n'umukobwa wiyahuye muri Kigali. Umukobwa aragira ati, nariyahuye kubera ko yasize yanditse urupapuro ngo nagiye gusura fisi, ngo ngezeyo ngusanga ari n'undi mukobwa ngo biteretse inzoga, ngo hanyuma ngo nshatse kuvuga umusore wari inshuti yanjye aransunika ngo hasi, ngo ikintu cyambabaje ngo nuko ataje no kunyegura. Nagira ngo nkumenyeshe ko umuntu wakwanze ntagwa kwanga gushyiriramo imiyaga, ntaga kwanga agufitiye impuhwe. Niba umuntu yakuretse akagusimbuza undi, ugomba kwakira ko uwo muntu atari we wanyawe mu buzima bwawe. Igihe cyose wiyambuye ubuzima, wiyambuye izindi nshuti, wiyambuye ibindi byishimo wari kuzabona, kuko uriya muntu naga ari we bucura, naga ari we bucura mu bakobwa, si we bucura mu bahungu, ikindi kandi nta nubwo ari we bucura kuri iyi si. Nta n'ikintu kikwereka koko mwari kuzabana,
ikindi ntago wigeze umenya niba nimubana mwari kuzabana neza hari igihe imana ibigufunguriye uburyo bwiza bwo kuzabaho neza wowe ntubimenye ntubihagaciro ugahagaciro amaranga mutima yawe kandi ayo maranga mutima yawe wahaye agaciro akarinda akugeza mu cyobo kinini kigutera gutekereza ko ugomba kwiyahura abantu biga kwikunda iyo umuntu avuze kwikunda abantu bumva ko wenda ushobora kubaho wanza abandi ariko kwikunda ni ukumenya neza agaciro ubuzima bufite ukamenya gufiringa ubuzima ukamenya ko utariho kubera abandi bantu ahubwo rikabone niyo abo bantu baba batakiri mu ubuzima bwawe bwakomeza uriya musore yabwiye umukobwa uriya wirubafa yabwiye umukobwa ngo koko ngiye kwiyahura umukobwa agirira amakenga ahamagara umuntu bakoranaga aramubwira ati jya kundebera kanaka ambwiye ko agiye kwiyahura ariko birangira koko basanze yiyahuye mukunda ubuzima muha agaciro ubuzima ndetse mureke gufata abantu ngo mubagire ibigirwamana byanyu ni gute wowe wifata ugafata ubuzima bwawe ukabwegurira undi muntu ku buryo wumva ariho atariho utabaho ukumva ko uwo muntu igihe cyose yava mu buzima bwawe bwahungabana igihe cyose yaba atakiriho nawe utabaho ntekereza ko ari imyumvire ndetse n'ibyiyumviro biciriritse kubera ko kubaho Imana yadutije ubuzima irangije kubudutiza ishyira abantu mu buzima bwacu kuko iyi si turi n'abantu narabibabwiye mu nkuru zatambutse abantu turabafite hirya no hino abantu uzabagira buri munsi nta mpamvu yo kugira ngo wiyahure ngo umuntu yavuye mu buzima bwawe ngo umuntu yakwanze dore ko nta n'umuntu wanga undi buriya iyiba umuntu yanga undi bigashoboka abantu benshi ntibagakwiye kuba bariho ariko kuba uriho kuba ubuzima bwawe bukomeje ni ikimenyetso cy'uko hari Imana ituma wowe ubugihagaze iyo umunsi wawe utaragera uragumukabaho kuko Imana iyo yavuze ngo baho ubaho urinde kwiyambura ubuzima kubera ko njye navuye mu buzima bwawe ese 80% abantu batekereje kwiyahura none ntibabikoze barabyara baraheka bakora ibirori ndavuga ubukwe bakora ibirori bitandukanye ubu bari kwizihiza ama anniversaire wowe uri kuvuga ngo ntiyahuye ngo kubera kana kave mu buzima bwawe uze ejo hazaza wishe uzi ibyiza wihombeje urimo urahombya ababyeyi bawe urimo urahombya inshuti zawe muryango mugari kuko uwo muntu umwe ntago yagakwiye gutuma twebwe twese tugutakaza abantu bose ntago ariko bakwanze abantu bose ntago ariko bifuza kupfa kandi niyo babyifuza ntaba ari wowe wo kwiyambura ubuzima ntaba ari wowe wo gutuma ubuzima bwawe bwangirika ntaba ari wowe wo gutuma upfurupfu rudashobora kubona nijuru ngo ye baba ngo umuntu ngo yavuye mu buzima bwanjye ntabwo urukundo rutuma wiyahura ari urukundo cyokora simbizi kereka niba urwo rukundo ruba rufite n'imigereko kuko ntago gukunda umuntu wageza ku rwego rw'uko bituma wiyahura uba ugomba kuganira n'abandi bantu ukamenya ubuzima ukuntu buteye ikindi niwihererana ikibazo wagize ntuhisha amarangamutima yawe ukagira undi muntu uganiriza ibyo bintu bidatuma ushobora kujya kwiyahura nta mpamvu yo kujya kwiyahura ngo umuntu yakwanze umuntu ntaga ese ubundi kuki udatekereza akazagaruka ugatekereza ko kwiyahura ari ibintu biramubabaza kandi we ubizi neza ko yakwanze inama ni iyo abantu bareke kudushiraho ngo bari kwiyahura kora subscribe aho ngaho kwimpamo TV show turabakunda cyane inama ibitekerezo tuzahorana namwe iteka ryose turabafite namwe muradufite
kandi ibyo tugeraho n'ibyo dukora nimwe mudutera imbaraga zo gukomeza kubikora, kuko tutabafite nta muntu twaba.